ne change pas. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Les imbéciles ont décidé d'entrer dans l'histoire. À reculons, les peuples bâillonnés écoutent la symphonie des canons. Les Algériens égorgent les Algériens. Les Somaliens fusillent les Somaliens. Les Rwandais génocide rwandais. Les Burundais découpent les Burundais. Les Congolais massacrent les Congolais. Les Angolais brûlent l'Angola. Urubwo rero ngewe nta gitangaza kirimo. Icyo nzi cyo gusa nuko Museveni ariwe mugome dufite muri kariya karere, ariwe cyanzu cy'ibibazo byose by'abaturage bahangayikishijwe n'intambara no kurenganwa muri kariya karere, abifatanyijwe na Museveni, abifatanyijwe na Kagame. Kagame rero na Museveni uwibeshya ko bashobora gushwana, uwo nguwo nuko atazi aho abantu batangiriye umushinga. Ni ukuvuga rero ngo ni ngombwa ko kuri za nyungu nakubwiye z'ababashyizeho, kuko Museveni igihe cyose yabashwanye na Kagame baba ubwabo bamennye isahani iriho umuceri, baba bimeneye umuceri, byatuma bashobora gushyiraho abasimbura. Ntabwo rero mwakara karere bisubiremo kandi ndabihamya, afite ibimenyetso byinshi, washobora kuyobora utumvikana na Kagame igihe Kagame agihumeka. Ni ukuvuga ngo Museveni tuzi ko mwakara karere yari gentleman w'Abanyamerika n'Abongereza. Abanyamerika bakunda kwita umuntu gentleman. Gentleman ni umuntu wambara neza, umenya kwitwara neza muri rusange. Ku Munyamerika yavuze ngo umuntu ni gentleman we biba bishaka kuvuga umuntu wumvira ibyo amusabye kumukorera. Museveni rero ibyo yarabikoze, ibyo bashakaga bakara rero ibyo babigezeho. Igihugu cyabananiye kugeza ubu ni kimwe, ni Burundi bugikukuza, ariko Kongo iri mu maboko. Hari u Rwanda nta kibazo, Uganda nta kibazo, za Kenya byo byari bisanzwe. Ni ukuvuga ngo rero Museveni gutegura umuhungu we ategerezwa kumvikana na Kagame. Ushatse kuvuga rero ko biriya biracyari muri rwa rwego bavugaga rwa politike, ntabwo ari umubano w'abantu n'abandi. Ibyo bya anniversaire bivemo, ibira bya anniversaire nibyo nakwita kadugara. Kadugara bishatse kuvuga iki? Kadugara urabona cya kintu cyo twita mu Gifaransa tuvandanye. Bako kiri kurangaza inyoni. Ni kadahumeka, iwacu bakita kadahumeka. Ni ukuvuga rero nabo nibyo bakoze kugira ngo barangaze abaturage, ngo bya bindi wumva ngo barabakaranyije. Ariko Kagame kurasuzuguro, Kagame perezida wa Repubulika y'u Rwanda igihanganye n'amahanga atinya yirwa ko ngo yatumiwe na Muhozi nkande. Yanabivuze neza, yavuze ngo mu nyandiko yanditswe mu Gihe, abantu barebe inyandiko yanditswe n'ikinyamakuru cyitwa Igihe, yavuga ngo ndabizi ko Muhozi yazaga biziranyeho na papa we perezida Museveni. Voilà, ubwo ikindi mushaka kuvuga niki? Ni ukuvuga ngo bo icyo bakoze n'izanseni ya kadahumeka ngo abaturage barangare, ngo yaje muri wabonye ko atakiriwe na perezida. Ntabwo wabonye ko Museveni yabanje. On a le diamant à ciel ouvert, on a l'or à ciel ouvert, la bauxite à ciel ouvert, l'uranium à ciel ouvert, mais les cerveaux se sont enfuis à tombeau ouvert. Tout change, tout évolue, seuls les imbéciles ne changent pas. Tout
sont les Africains. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. makuru n'iki yahemukiye b'Afurika. Abanyafurika bagomba kugira principe ko uburenganzira buraharanirwa. Le droit sasharashi ntabwo ari ikintu umuntu agomba kugenda ngo ndaguhaye n'umunani se n'umwana wawe arabo umunani no kuvuga abanyafurika no bagomba gufata ya mbere nk'abari abasaza baharaniye independence marezo imbwa z'abanyafurika zirabica zindi no kuvuga ngo abo bantu bagomba kumva ko nta bitangaza amakuru azakora uko Macron ni perezida utorewe kuyobora abafaransa, ni perezida utorewe kugira ngo akemure ibibazo by'abafaransa. Niba hari inyungu ubufaransa buvana muri Afurika biyasiri zirahari, azashyigikira umuperezida utumiza inyungu abafaransa bakomeza kuzibona. Uzagejwe atabishoboye abafaransa urabazi ko gukora coup d'état bareba bazamuvana. Et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. J'insiste, je persiste et je signe. Les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Malgré les richesses agricoles, minières et minéralières, nous sommes victimes de l'endettement à croissance exponentielle et baignons dans l'économie sous perfusion. C'est la mondialisation de l'économie à sens unique, avec la pensée unique du maître à penser. Réveille-toi, Afrique. twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda. Iki ni ikiganiro uko mbyumvute rero ije ku buryo nyine twabibamenyeshe ko dushobora kujya dushaka akanya kubera inkuru zihuse tukazikoraho ibiganiro. Ije ku buryo budasanzwe nyine ubundi tuyikora ku wa gatanu kigasohoka ku wa gatandatu. Uyu munsi rero ndaganira ndetse n'abantu badasanzwe, ndafatanya na Jean de Dieu. Ikaze muri iki kiganiro cyacu utangamo umuganda wawe. Murakoze bwana Semana kuntumira muri kino kiganiro. Urakoze rero Jean de Dieu, twari tumaze iminsi nyine tusa nkaho twiheje, ariko twarabimenyesha abantu yuko ufite ibintu byinshi ahubwo tugiye kujya baturi karamu yacu nabyo turacyareba uko twabikora. Muri iki kiganiro rero ndi kumwe uherekejwe n'umuntu watangiye kino kiganiro. Abakunzi b'ikiganiro uko mbyumvute banza bamukumbuye, uwo nta wundi ni Jean Damascene Ntaganzwa. Urahora akomeye? Mukomere bwana Semana, ndagira mbonera umwanya wo kugusuhuza, nsuhuze n'umuvandimwe duhure muri iki kiganiro bwana Jean de Dieu, nsuhuze n'abakunzi b'iyi radiyo n'ikiganiro ubwacyo, kandi mpamagarira n'abantu bose kuzakomeza kukitabira ari nako batanga ibitekerezo. Urakoze rero Jean Damascene, nawe Jean de Dieu n'abakunzi b'ikiganiro uko mbyumvute. Jean Damascene naguhamagaye nagushatse kubera yuko nzi ko ufite ibintu byinshi ariko wigomwe. Nagushatse kubera yuko hari ingingo ikomeye wigeze kujya usesengura. Nashakishe n'abandi twagiye tuyifatanyaho, umubano w'u Rwanda na Uganda, cyangwa se tubivuge mu mazina yabyo, umubano wa Kagame na Kaguta.
niyo mpamvu nagushakishije ngira ngo nkuhuze n'abakaziga mwajyaga muganira kuri iki kibazo na Gasana Didasi ariko ntibashoboye kuboneka, niyo mpamvu nakwitabaje ku buryo bw'umwihariko, ariko bitavuze yuko n'ubundi iyo ufite akanya utaza kuduha umuganda. Muri iyo ntumbero rero ingingo ya mbere nyine ni Kaguta Kagame byifashe biti. Ese uruzinduko Kagame yakoreye muri Uganda hari ibindi twakongeraho birenze aya masesengura twigeze gukora? Damascene uraza kugira icyo tubwira. Indi ngingo ya kabiri itumye n'iki kiganiro kiza ku buryo bwihuse ni amatora mu Bufaransa. Bongeye batora Macron, Emmanuel Macron bamuhaye indi manda y'imyaka 5. Bivuze iki? Azazana iki Abafaransa? Ku buryo bw'umwihariko turabereye mu ndorerwamo y'Abanyafurika. Azazana iki Abanyafurika atabazaniye muri iyi myaka ishize? Noneho ku buryo bw'umwihariko byo byifashe gute? Ese kamucerenge hagati ya Macron na Kagame igiye kurushaho noneho kuba intero n'inyikirizo? Hanyuma noneho tuze kurangiriza ku ngingo ya gatatu ngufi y'umudamu nshaka kugira ngo abantu batangiye kugaragaza yuko bamushyigikiye, bamukorera menace, no kuvuga bamwibasiye, umudamu w'umukongomani witwa Deborah Kayembe. Nabyo turaza kureba impamvu bamwibasiye, no kubera iki, akora iki, kuki yaje kuri scène publique. Ngizo ingingo nkuru tugiye rero gusesengura muri iki kiganiro cyacu uko mbyumva byumvute. Reka mbanze mpere rero kuri Damascene, niwe ufite amavuta wa mugani w'abasenga nyine w'abarokore, ufite amavuta. Muri uyu mushyikirano wabonye ko Muhozi yagiye inshuro 2 Kigali, yikubye inshuro 2 Kigali, none yavanyeyo Kagame ajya kubonana ndetse na Museveni. Wakiriye gute mbere na mbere turebe uruzinduko rwa Kagame, warwakiriye gute kujya muri Uganda? Ibya anniversaire turaza kubireba nyuma. Kuba yatinyutse kujya muri Uganda wabyakiriye gute Jean Damascene? Ndagira ngo mbanze nisegure mbere kugira icyo mbivugaho. Ndagira ngo nibutse abanyarwanda badukurikiye ko ari igihe cyo kwibuka kigikomeze cy'abantu bazize jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo rero nagira ko mbihanganishe kandi mbabwire ko twifatanyije nabo, ariko nanabasaba ko tugomba guharanira ko iyo jenoside itagomba kongera kuba ku muntu wari we wese, ku bwoko bwari bwo bose cyangwa ku myemerere yose. Icya kabiri nagira ngo nihanganishe Muzehe Twagiramungu Faustin alias Rukokoma, hashize icyumweru abuze umwana we w'umuhungu. Mubwira ko twifatanyije mu kababaro no mu bihe bibi arimo muri iki gihe, ariko musaba gukomeza gukomera kuko ni ibintu byaje mushengura cyane ko nawe yarari kwibuka be n'ubundi bishe muri 94, none byongeye guhurirana n'ibyago. Dukomeze twihangana. Ubwo rero mboneyeho Bwana Semana ndagira ngo ngushimire ko watekereje gukora ikiganiro kirebana na biriya bintu by'umubano uri hagati ya Kaguta na Kagame. Twabikoze ibiganiro byinshi hagati yanjye nawe n'umuvandimwe Gasana n'urya muhungu Kaziga Andre. Hari ikintu ugeze ubaza ati se hari igishya cyajemo? Igisha nuko mbona nuko Muhozi ari uzasimbura se, akari byo bari gutegura. Naho kubirebana nuko Kagame yagiye Uganda cyangwa Museveni yohereje umuhungu we Muhozi akajya mu Rwanda, nge ntabwo byigeze bintangaza. Urabizi ko kuva natangira ibiganiro aho ngaho tubivugaho navuga ko Museveni na Kagame bigoye kugira ngo bashwane, kubera ko bari sore hari umushinga bikoreye. Umushinga bawufashwamo na Amerika, bawufashwamo n'Ubwongereza, Ububirigi buza arabo twita ababoroka babwita abakomisiyoneri, kubera ko n'abantu bahoze mwakara karere bakoronije Kongo Kinshasa, bareberera u Rwanda, bareberera n'u Burundi. Abazungure mu muco wabo iyo
iyo bagiye gukora ikintu mu karere babanza bagafata barya bita ngo ni abaspecialiste b'akarere. Noneho rero kubera ko ntuze Kongo, u Rwanda na Burundi aho hantu hagizwe ababirigi bahareberera ndetse banakoroniza Kongo Kinshasa. Yego Damascene yari yakoreshejwe n'Abongereza kimwe na za Kenya na za Tanzania. Ibyo bihugu rero bikaba byarifuzaga ko n'ubu niko bikiri ko n'utwo turere twasigaye, ndashaka kuvuga Burundi, ndashaka kuvuga u Rwanda, ndashaka kuvuga Kongo bikiyongeraho kuko ifite n'umutungo kamere, uretse ko n'u Burundi bwaje kugira umutungo bubona wa nikeli, ko ibyo bihugu nabyo byajya mu kwaha kwabo. Kagame rero na Museveni uwibeshya ko bashobora gushwana, uwo nguwo nuko atazi aho abantu batangiriye umushinga. Nubwo ngo rero Museveni yaragezemo, ngira ngo mu matora y'ubushize yabonye ko nawe amaze kugira intege nke, opposition iri kuzamuka, ibona ko nubwo uriya muhungu Bobi Wine atatsinda, ariko undi ushobora kuzamuka ashobora kugira icyo yakora. Museveni rero kubera imyaka amaze ku butegetsi, ubutunzi afite, ibintu yakoze, bisaba ko umuntu ugomba kumusimbura agomba kuva muri systeme yiwe, no kuvuga ngo umuntu ubyumva kimwe nawe kugira ngo azashobore kurengera ibyo yakoze mu izina ry'umuryango, mu izina ry'akarere, ndetse no mu izina ry'icyo nakwita ubwoko aturukamo. Nibwo buryo rero ategura umuhungu we Lieutenant General Muhoozi kugira ngo ashobore kuba ari we wazamusimbura. Ntabwo rero mwakara karere bisubiremo kandi ndabihamya afite ibimenyetso byinshi washobora kuyobora utumvikana na Kagame igihe Kagame agihumeka. Ni ukuvuga ngo Museveni tuzi ko mwakara karere yari gentleman w'Abanyamerika n'Abongereza. Abanyamerika bakunda kwita umuntu gentleman, gentleman ni umuntu wambara neza, umenye akwitwara neza muri rusange. Ku Munyamerika yavuze ngo umuntu ni gentleman we biba bishaka kuvuga umuntu wumvira ibyo amusabye kumukorera. Museveni rero ibyo yarabikoze, ibyo bashakaga bakarakare rero ibyo babigezeho. Igihugu cyabananiye kugeza ubu ni kimwe n'u Burundi bugikukuza, ariko Kongo iri mu maboko, hari u Rwanda nta kibazo, Uganda nta kibazo, za Kenya byo byari bisanzwe. Ni ukuvuga ngo rero Museveni mu gutegura umuhungu we ategerezwa kumvikana na Kagame, kuko atumvikanye na Kagame tunabyibukiranye ko u Rwanda rufatanye na Uganda. Bivuga ngo abashaka kurwanya Museveni cyangwa Muhoozi baturutse mu Rwanda birurushe, ntabwo byabagora kuko wese Imana so ndangira, kuko aho uvuka ni ku mupaka, hari imipaka ushobora kwambuka n'ibirenge ukagera Uganda, urahazi kundusha. Ni ukuvuga rero ngo ni ngombwa ko kuri za nyungu nakubwiye z'ababashyizeho, kuko Museveni igihe cyose yabashwanye na Kagame baba ubwabo bamennye isahani iriho umuceri, babimeneye umuceri, byatuma bashobora gushyiraho abasimbura. Niyo mpamvu bo bafite inyungu nyinshi mu kumvikana kugira ngo n'abashebuja ntibabarakarire, babe bashaka abandi babasimbuza. Murakoze n'ibyo mbere yuko mpijambo Jean de Dieu nawe nkumva icyo bitekerezaho, ndashaka kukubaza utubazo tubiri tw'amatsiko muri ibyo bintu uvuze. Ukoze declaration, ukoze ibintu nyine statement zikomeye, uti arimo gutegura, buriya ni uburyo bwo gutegura umuhungu we Muhoozi no kugira ngo ubutegetsi bugume mu bwoko bwe, n'ibyo yakoze hatagira undi muntu akabijyana uko we atabishakaga. Ni ukuvuga kubungabunga umurage wa politike w'ubutegetsi bwubatswe na Museveni guhera muri 1986. Urugero bitewe n'imitungo baba baribye, baba baragezeho biciye mu nzira z'amanyanga, bakwirakwije mu miryango yabo.
ni ukuvuga rero mu bwoko bwe niho ngiye kubanza kwibanda ni umuhima, ni ukuvuga yuko rero buriya wowe urimo kubona yuko arimo kugira ngo ubwoko bw'abahima aba ari bwo buguma ku isonga, kuko abahima nibo bayoboye cyane cyane buri Ubugande, nubwo hari abandi bagiye barimo, ariko nibo bari mu myanya ikomeye cyane. Ni icyo ngicyo washaka kuvuga? Niko kuri nuko nicyo navuga, hima nyankore nabo navugaga nabo. Hanyuma ikibazo cya kabiri nshaka kukubazaho ni uko wavugaga ati utekereza yuko Kagame na Kaguta bangana, nuko atazi amateka yabo, atazi aho biva niyo biganisha. Ushatse kuvuga yuko biriya bintu byagiye bigaragara, gufunga umupaka ndetse bakagomba no kujya mu mishyikirano, twigeze kujya tubikoraho ikiganiro, ushaka kuvuga ko byari ikinamico? Nibyo ngibyo niko mbiyemeza kugeza n'uyu munsi, kuko burya ubundi muri politike hari ikintu abantu bagomba kujya bamenya, hari nicyo cyihishe abanyarwanda bacu benshi bari muri opposition hafi 99% dahere, ntabwo bazi ko muri politike nta mwanzi uhoraho. Muri politike bareba inyungu. Ikindi cya kabiri, muri politike nta nshuti ihoraho, bareba bya bindi navuze n'ubundi inyungu ibahuza. Ni ukuvuga ngo Museveni na Kagame ibyo bakoraga ni ko akundi abantu bashobora kuba bavukana, noneho cyangwa bakorana business, umwe undi arashaka gutera imbere akamwitambika, ariko adashaka ko ya business yabo ihomba, kuko burya ari abantu bateranira za entreprise. Nabone ntabwo bashaka ko entreprise yabo, ndashaka kuvuga groupe zabo, ubutegetsi bwabo bugenda. Ni ukuvuga n'umwana w'imfura n'umukurikira bari barimo kurwanira agasate k'umutsima, ariko ubundi badashobora kumena imbehe yabo, kuko werekanye yuko ari abana b'Abanyamerika n'Abongereza, ndetse hakazaho n'uwo murezi w'Umubirigi. Niba ushatse kuvuga ubwo uti bafite isahani badashobora kumena, ariko bashobora kurwanira rimwe na rimwe, ishobora kubaho ko bashobora kurwanira ikijumba, akavuga utwaye kinini nanjye ndashaka ko turinganiza gutyo. Nibyo ngibyo byibereyeho. Niko kuri kuko ibimenyetso nakubwiye ko mbifite, kandi n'abanyumva bamwe barabizi ko araho bakandagiye nanjye nakandagiye, kuko nibyo nta kindi kirimo, nta bindi biti. Ibimenyetso ndaza kukubazaho mu kanya wenda utuvungurire. Kuko wacyo ukoze turi babiri nabiguha, ariko n'ingero nyinshi naziguha nawe ubona nyine. Uvuga ngo bafunze imipaka, bafunga imipaka barangiza bakavuga ngo bafunze imipaka y'ubutaka, ngo ariko ngo abagenda mu ndege ngo barabyemerewe. Ubwo se umva ahubwo atari ukuniga abakene? Kujya mu Rwanda n'indege yarabyemerewe, umunyarwanda bashaka kujya mu Uganda agiye n'indege yarabyemerewe. Unoze ubwo no gufunga imipaka? Bafunze imipaka y'ubutaka gusa, bafunze imipaka y'abakene reka twumve Jean Dode nawe iyo ndorerwamo ya Ntaganzwa Jean Damascene nawe ni kuyibona. Bwana Semana, ibisobanuro Bwana Ntaganzwa Jean Damascene atanze birumvikana kandi biratomoye muri uyu mubano wa Kagame na Perezida Museveni akaba ari we sekuru w'ibibera byose muri kariya karere, kandi Kagame na Museveni bakaba baziranye ku bintu byinshi, cyane cyane ku bintu byerekeye ubugome, ubusahuzi, ubutiriganya, kugira nabi. Mbese imigambi yabo buriya niyo kugira nabi abantu batari no mu bwoko bwabo uko bangana bose. Ibyo rero babiziranye. None kuvuga rero ko bashobora kwangana, wa mugani uwo muntu aba yibesha rwose, ntibishoboka rwose. Ntabwo Museveni na Kagame bashobora kwangana. Kandi urabona hari Museveni aravuga ati arashimira umuhungu we, avuga ko yatumiye Kagame akongera akamugarura mu Uganda. Ibyo ni ibintu by'imvugo, ariko ubundi buriya bahora bavugana kuri telefone, bahora baganira, mbese ni abantu baziranye koko. Ni umwana na sekuru cyangwa umwana na se, nta kuntu rwose bashobora kwangana. Ukuntu
Ntagandwa abisobanuye byumva ngiye nta kindi kintu gishyashya nazana kuri ibyo kuko niko bimeze utabyumva abayirengagiza naho urwo ruzinduko rwabo rukaba ari uruzinduko rw'igihugu abantu bose bakaba bavuga bari kubyandika mu nyamakuru hose ngo basubiranye ngo bagiye gushakira hamwe umutekano n'amahoro muri kariya karere kandi batumije inama murebe ko muri kano karere dufite ikibazo cya M23 ushobora no gusanga wenda duhura uzadushigikire dukomeye dushyigikire M23 kuko M23 ni groupe yabo ibazanira umutungo kandi barindira ibintu byinshi bijya muri Congo kuri ubwo rero tuvuge nk'ubu muri East Africa ni muri yo nama igiye kuba yagomba uko ashoboye kose kugira ngo mu biganiro byabo byibanga ashobore kuvugana kuko na M23 hari Museveni hari Kagame bose ni iyo bande ni yabo ibafasha kujya kwiba muri Congo kuri ubwo rero kandi abo bantu wenda umuntu igihugu kimwe muri ibyo bihugu bitanu byose igihugu kitabishigikiye ni Burundi na Tanzania kandi muribuka ko mu gihe cyashize abatanzania no bakuye mu 23 muri Kivu ya ruguru ubwo rero agomba gushaka ubucuti amaze igihe kinari kuvugana amaze igihe kinari kujya muri Kenya ari kuvugana na Uhuru ari kuvugana na Museveni na Tshisekedi wenda bashobore gutuma M23 shobora gukomeza kubabera icyambu cyo gukomeza gutera umutekano muke muri Congo kuri ubwo rero ngewe nta gitangaza kirimo icyo nzi cyo gusa nuko Museveni ariwe mugome dufite muri kariya karere ariwe cyanzu cy'ibibazo byose by'abaturage bahangayikishijwe n'intambara no kurenganwa muri kariya karere abifatanyijwe na Museveni abifatanyijwe na Kagame ngewe nta kindi kintu narenzaho ku bucuti bwabo kuko ntacyo bimariye nta nicyo byanyungura ni ukuvuga rero umubano wa kaka ni ukuvuga Kagame Kaguta yego wambakanya nkagira icyo nongera ku byo umuvandimwe vuze Jean de Dieu yego kuri uwo mubano wa kaka Kaguta na Kagame oya akanda vuze Jean de Dieu gakomeye cyane akantu kitwa M23 kana akantu gakomeye abantu bakinisha kandi kariya kantu nakita iki ni ikintu umuntu arisha cyita iki ni taxi voiture yabo ibintu nk'ibyo kuko iki kuba wakifatiye ukagikoresha ariko bo baragenda bagaseha bahereza bari urugero ruri simple bwana Jean de Dieu mu rwego rwo kuzuzanya wibuke ko igihe Tanzania yirukanaga M23 waruzi ko abayobozi bayo bagiye i Buganda abandi bakajya mu Rwanda none se ku cyo Buganda butabafashe ku cyo Rwanda rutabafashe ejo bundi ntabwo mwagiye kumva fin mars début avril bambabarire nayifuze mu gifaransa mu mpera zo kwa gatatu no mu ntangiriro zo kwa kane M23 ngiye gutera Nose ntabwo twari tuzi ko abayobozi babo bamakenga abandi bose babarizwa bankunda abandi bose babarizwa Uganda abandi nabo ngo bakabarizwa mu Rwanda ngo mu nkambi none abo bantu bavuye mu nkambi bate bagera hariya gute ko twese tuwazi geographiquement urugendo ruhari uko rungana ni ukuvuga ngo ni ibintu baziranyeho hari ikintu bashaka kuri Tshisekedi kubera ko Kabila ubundi burya yari Kaguta Kagame Kabila Kabila babirigi baramwitambika bashaka kumuca umutwe araborohereza ashyiraho Ramungu Kirumbo ariko aricecekera bivuga ngo igihe cyose Kabila atavuye hariya ashobora kongera kugaruka oya nibyo ni na muto mu myaka afite n'amafaranga ikira abantu bagomba kwibuka mwibuke ko igihe byakomeraga M23 ifata Goma bashebuja babategetse uzi ko bagiye guhura mu nama saa 9 z'ijoro Kaguta Kagame na Kabila
bagahurira ntuza Uganda ariho bahitaga bahereza amasaha angahe ngo M23 ibivuye mu mujyi wa Goma. Ni cyagiye bashyiragaho umutwe ngo w'igisirikare bahuriyeho n'u Rwanda kurwanya ntuza M23. Hari igihe M23 yari yaciriritse, ni nabwo bwa nyuma iheruka gutera, irikunguze irakubita ifata Goma, amabanki yose irayasahura. nibwo bahise bagira abanyamerika n'abongereza bahita bategeka bari abahungu babo bajya guhura saa 9 z'ijoro. Amafoto yaranagaragaye mu binyamakuru na za Jeune Afrique, bahurira he i Kampala. Bamaze guhura bwakeye mu gitondo nta muntu wo muri M23 n'umwe ukiri ku rugamba hariya i Goma. Bivuga ngo rero M23 ni business yabo, Kagame, Kaguta, Museveni, Dongo bibereye mwabira byabo byo kwishakira umutungo ame mutariko. Kagame ukanakoresha na M23 mu rwego rwo kugira ngo itangire abantu bashobora kuba bajya gutera u Rwanda baturutse muri Kongo. Ariko se Jean Damascene, muri ibyo byose we na Jean Dodi ushobora kunsubiza nsubize, muri ibyo byose nyine ishyano na nyamunsi, Jean Dodi yatweretse yuko Museveni ari sekuru wa nyamunsi cyangwa w'ishyano ribera muri kariya karere, hanyuma avuga yuko afatanyije na Kagame, umwe ni ishyano undi ni nyamunsi. Kabila we uruhare rwe n'uruhe muri ayo mabi abera hariya? Bon, Kabila en fait uhereye uburyo yagiyeho, urubuke ko Kabila n'umuhungu wa Kabila Muzehe. Donc nibo bafasirise kugira ngo imitungo ya Kongo ishobore kugerwaho. Kabila rero mu kugira ngo bagere kuri iyo mitungo, urubuke ko Kabila yemereye ingabo z'u Rwanda kuba muri Kongo. N'ubu tuvugana hari ingabo zagiye muri Kongo kuva muri 1996 za leta y'u Rwanda n'ubu zitarataha. Ibyo ngibyo ariko ni Kabila peri ni se wabyemeye ageze aho ngaho. Umuhungu cyakoze ni continuity, no sura mungu bayigeze yishyiraho, so bamuteruye nyine babandi niwe bamuteruye bamushyiraho. Ariko se nyuma aho acishije make nyine agaha Kirombo, ubu ngubu aracyafitemo koko imbaraga nkuko washaka kubitwereka. Ubundi muri politiki ari cyo bita systeme. Ni nayo erera abantu bakunda kuvuga bigeze basara mu minsi yashize ko Kagame yarapfuye. Kavuga ati ibyo muvuga ntabwo mubyumva. N'ubu baracyabivuga ariko we nje ntabwo mbivuga, ikomeza. Kagame apfa uko systeme ye yavuyeho. Nuvuga ngo systeme Kabila yasize ntirapfa. Igihe cyose M23 itraba démantelé complètement, ziriya mpunzi ziri mu Rwanda bien entendu, ziri Kibuye, ziri Kibungo, ziri muri Butara aho bitazakibaye, hari n'iziri ibyumba bazivanye zari ibyumba zose barazimuye. Barazimuye bazijyanye Ikibungo. Nge ntabwo nkunda gukoresha zira ntara ishasha ziri kubera ko biba bishaka kuyoberanya amakuru y'ibintu biriho. Barya bivuga bari ibyumba bose barabadeprashe barabajyanye, kimwe nuko justement abajyanwe muri Imugombwa muri Butare bahoze baba ku Kigeme. Ku Kigeme nabo babavanyeyo. Nibo bajyanye. Nukuvuga ngo ikiriho niki abo ngabo batari barangira ngo basubizwe mu bihugu byabo, baracyakoreshwa nyine nibo bavana mu izo ngabo zijya gukora guteza insécurité, noneho bya bisambo bikabonezera kujya kwibirayo. Kabila rero nuvuga ngo babantu yasizeho igihe bagihari, nawe ubwe uzi ko yashyirishijeho itegeko rimurinda yitwa ngo ni sénateur à vie. Ukagira ngo igihugu na entreprise privée y'umuntu, sénateur à vie koma. Ariko ibyo biri hose kuko ni Burundi ibyo ngibyo uvuye ku butegetsi aba sénateur à vie.
mbwira handi uzibiba. Mu Burundi niho nzi naho muri Kongo. Shawe mu Burundi hehe? Uburundi buhe? Kereka niba bararivanyeho Uburundi buhe? Uburundi kereka niba barabivanyeho burya ntuza uriya mwicanyi wagiye Bagaza Jean Baptiste Buyoya plutôt Buyoya yari burya senateri avi no ntabwo yarakiriwe bari bararivugurure iryo tegeko Bagaza kandi ubyibukiye ko wagomba kuba avi hari ibyo bateguraga wibuke itegeko rishyashya rero ryabivanyeho ni nayo mpamvu banda yizeye bantiba bagiye mu muhanda uretse ko mu minsi ishize Son Excellence Evariste yabibutse agenda bajomba utwanya abo bose baje ku constitution nshyashya y'u Burundi abo byose yabifashe bikubita inyundo maze kukubita inyundo bose bajya mu muhanda ariko ubu ngubu Evariste mu nzira arimo yo kunga abanyagihugu yabashakiye imyanya bahereza ariko ntabwo ari abasenateri ariko bafite imyanya gucubya imivumba. Hanyuma noneho reka mbaze Jean Dodier kugira ngo tuve no kuri iyi ngingo tuze kugaruka noneho kubyerekeranye na ceremony ni ukuvuga anniversaire nyirizina hanyuma tuyirangize murimo kwerekana mwese yuko na Kaguta na Kabila nawe agifitemo akaboko mu bibera hariya muri Kongo nubwo yicecekeye nubundi yagiye abikora kandi yicecekeye mukavuga muti kubera yuko ni system yashyizeho iyo system kugeza itaravaho no kuvuga Uganda Kagame na Kaguta bazakomeza bakora ibyo bashaka hanyuma noneho na ya system ibafashe. Mwumvise amagambo Kilongo yavugiye hariya i Nairobi mwumvise yuko nubwo atabivuze yeruye ariko turumva turakurikira avuga ati abo bantu bagumiza guteza umutekano muri ibi bihugu bakigira inyoni nyinshi ati ibyo bintu tugomba kubisubiramo ntago byashoboka. Jean Dodier kambanze nkubaza icyo kibazo uratekereza yuko buriya yaba arimo kwisurira agafuni ka Kaguta na Kagame nkuko ntuza se wa Kabila nawe yageze aho ngaho yazamura umutwe kuriya bakamukubita agafuni? Bwana Semana icyo kibazo kuriya Kaguta nane Kabila ari Kabila Rupera ari Kabila Rufisi abasirikare benshi bakuru bari muri Kongo muri kino gihe nibo babahaye akazi nka 80%. Nibyo rwose ndabyemera. Kuri ubwo rero umuntu witwa Etienne Tshisekedi nta kintu ashobora guhindura mu rwego rwerekeye igisirikare kuko abo bantu bose kandi bakomeye mu rwego rw'igisirikare bose bahawe akazi na Kabila kandi bose bafite za alliance na Kagame na Museveni. Kuri ubwo rero bose wakubwira ukuntu ari cene nini cyane y'ibisambo kugira ngo abantu bose buriya baragabana ku kintu cyerekeye kwiba Kongo. Ntabwo ari ukuvuga ngo mu Rwanda rusahura Kongo rwonyine n'abakongomani ubwabo babyungukiramo. Ibyo bisambo nyine nabyo birasahura bigashyira mu mifuka yabo. Niyo mpamvu umutekano no guha umutekano abaturage b'abakongomani ni ikibazo gikomeye cyane. None kuri kiriya icyo kibazo nari nkubajije udashobora kugica. None ayo magambo yavuze uratekereza yuko ashobora kumukoraho? Ari hariya igihe bamushakiye baramubona igihe bazashakira bazanamukuraho nguko ngiye ndiko mbyumva. Jean Damascene ubwo Jean Dodier muri make aravuga ati buri arimo kwisemera nawe ni kubibona Jean Damascene kugira ngo turangize no ngingo. Yego Jean Damascene navuga nti nawe ni kubibona kugira ngo tuve kuri ingingo arimo kwisemera. Reka bikubwire uko Jean Dodier bivuze niko biri d'abord Kirombo ntabwo yashobora gutsinda amatora kuko abaropoza bafatika ba Fayiru
Kabila yanze ko bajyaho nyine kubera ko bari kumubuza amahoro. Bifatira umuntu nyine uraho utagiye icyo abatwaye. Nuvuga ngo Tshisekedi akoze fopa ntiyamenye uko byagenze. None biri arimo kuvuga Kabila nibyo ari by'abazahirwa nubizi muri no uribuka kuri ya mugabo uri ya Kirombo muri 19 mu mpera z'umwaka 2019 dutangiye 2020 ariwe wafashe ingabo z'u Rwanda akaziheza imyenda y'ingabo za Kongo bakagenda bakarasa impunzi z'abanyarwanda n'abari abahungu bari muri Seneride barimo babyaye bitwa ba FRN. Ubu umuntu yavuga iki? No kugira ngo babone ibyo yakubisha bazahirwa bene wabo ngo naravugiye basha naravugiye yanga niza kamera Museveni nimwohereze wana nimwohereze abasirikari baze bikorera akazi akajya kuri televiziyo akagira ibyo abeshesha bazahirwa bigaragara ko ari cyo ashoboye gukora. C'était président de la République ashaka gufata ibyemezo notama guhagarika umubano w'u Rwanda na Kigali agahita rapera ambasaderi bakirukana ambasaderi w'u Rwanda. Icyo ni ikintu cyumvikana agafata imipaka akayifunga Goma Bugarama mbashaka kuvuga Bugarama ni hura na Uvira Bukavu Bunagana akaba arayifunze wareba. Ariko ndakubwira ngo we iriya ni disikuru yo gusuka ngo bakomeze binywere no kubarangaza abarangaza ariko yarangiza akabwira Museveni na Kagame Tewana mukuye urebye uko bimeze ushobora kumbwira ukuntu hari abantu bakino mu nzego z'ubuyobozi cyangwa se imitwe itera kuki adafata icyemezo cya kigabo wari wumva araho asaba leta ya Kigali ngo nimuhereze Nkunda. Hari asaba ngo nibamuhereze uriya muhungu uyobora uriya mujenerali ntuze Ntaganda we hano turamubitse ntuze uriya uyobora M23 ingabo za M23 Sultani Makenga urumva musaba ngo nibamufatire kuki satabaka kugira condition akavuga ati Kigali kugira ngo twongere kuvugana nuko mubaza mukadohereza Nkunda kugira ngo twongere kuvugana nuko mumpereza Makenga. Ibyo reko kuvuga nibiya mikino twivugiraga nabyo nibya bindi Jean yavuze ati n'abakongomani babyungukiramo bamuherezamo nawe icyacu nawe rero ari muri ibyo bisambo nyine bisahura ararya n'igisauzi n'igisauzi ntabwo bitangaje Jean Damascene ibyo bintu muvuga kuko byagaragaye cya gihe habaga Kagame yari yagiye mu Faransa hanyuma noneho televiziyo 24 imuha interview muha ikiganiro bamubaza kuri Kongo ubwicanyi bwahabereye ati bamwe ko bavuga ko ari genocide ko bavuga yuko n'ingabo zawe mubifitemo uruhare mu bitekerezaho ikera avuga ati nta bwicanyi bwigeze bubera hariya nabo bahimbi bya genocide cyangwa ubwicanyi bwabare muri Kongo ati abo ngabo ahubwo bakwiriye gukurikiranwa. Hanyuma noneho babibajije Kirombo kandi nawe yarahibereye bari bagiye gukeza Macron arya indimi abura icyo avuga ngo ntago ashaka kuvuga kuri ibyo bintu ni bigaragara voilà reka noneho rero tugaruke ku ntuza kuri yubire ya Muhozi kujya Kagame kuba yagiye muri yubire ya Muhozi tugiye kubivuga twihuta ariko akagenda wenyine ntatware umugore we cyangwa abana. Haraba ibinyamakuru byagiye byandika bitandukanye bivuga ndetse hari nk'ibyo nasomye birimo gusingiza birumvikana harimo na Bwiza bavuga yuko ngo impamvu Kagame ashobora kuba yemeye ubutumire bwa Muhozi ngo nuko yabaye kadogo muri iriya ntambara yagejeje Kaguta ku butegetsi ngo bishoboke yuko aribo bakije ngo Kaguta
bafatanyije ngo Muhoozi afatanyije na Kagame akaba ariwo mubano w'umwihariko bafitanye. Ubitekerezaho iki we Jean de Dieu kuri ibyo bintu ibinyamakuru no kugenda bizana imbere ukavuga ati yabaye ikiraro cyo kunga Kagame na Kaguta atariko Kaguta yasubije amaso inyuma ashimira Kagame yuko afatanyije n'umuhungu we aribo bamukijije igihe ingabo za Obote zari zigiye kumwohereza ku Mana. Sinzi icyo nabivugaho gusa nuko umuntu kuri njyewe umuntu witwa Museveni ariyo magorwa y'abaturage bo muri kariya karere yagenda icyo gihe wenda ibihugu byacu bifite indi ntumbero naho ubundi nta kintu nabivugaho rwose kutajyana se n'umugore we cyangwa n'umwana we ariko akagenda wenyine byo nta kintu bivuze muri politike cyangwa mu mibanire y'imiryango y'abantu n'abandi. ngende uba ntacyo nabivugaho kuko Kagame ategura ibintu bye yaba ajyanye nk'umugore we n'umwana ntacyo nabivugaho kazi. Damascene urakoze bwana Semana kongera kumva ijambo. uyu musore Jean de Dieu uyu mugabo dore ibintu asobanura birumvikana abantu baje bareka kwitsita ku bintu bidafite ishingiro. Protocole presidentielle ifite uburenganzira bwo kugena uko perezida ajya mu rugendo. Ntabwo ari itegeko ko ajyana n'umugore nk'uko nabivuze Jean babonye ko n'igihe Kagame yagiye no mu nama ya ONU akajyana umukobwa we. Donc wibuke ko Kagame yarakubutse no mu ngendo nyinshi cyane nuvuga ngo ntacyo bitwaye rwose, ariko icyo tugomba gufata nuko ntabwo Muhoozi ari mu rwego rw'abatumira Kagame. Kuko Kagame ni president de la République. Le président de la République atumirwa n'abantu babiri, ni president cyangwa umwami. Ushatse kuvuga rero ko biriya biracyari muri rwa rwego wavugaga rwa politike, ntabwo ari umubano w'abantu n'abandi. Ibyo bya anniversaire bivemo, biriya bya anniversaire nibyo nakwita kadugara. Kadugara bishatse kuvuga iki? Kadugara urabona cya kintu icyo twita mu gifaransa puvandai bako kiri kurangaza inyoni. Ni kadahumeka, iwacu bakita kadahumeka. Ni ukuvuga rero nabo nibyo bakoze kugira ngo barangaze abaturage ngo bya bindi wumva ngo barabakaranyije. Ariko Kagame ukora asuzuguro. Kagame perezida wa Repubulika y'u Rwanda igihanganye n'amahanga atinya yirwa ko ngo yatumiwe na Muhoozi nkande. Yanabivuze neza, yavuze ngo mu nyandiko yanditswe mu Gihe, abantu barebe inyandiko yanditswe n'ikinyamakuru cyitwa Igihe, yavuga ngo ndabizi ko Muhoozi yazaga biziranyeho na papa we perezida Museveni. Voilà, ubwo ikindi mushaka kuvuga niki? Ni ukuvuga ngo bo icyo bakoze bakoze n'izanseni ya kadahumeka ngo abaturage barangare ngo yaje muri wabonye ko atakiriwe na president. Ntabwo wabonye ko Museveni yamwakiriye. Biragaragara. Nuko ngo bo icyo bashatse bo bavuze bati reka nyuma yuko hari two dusinde bakavuga ati reka dushaka inzira. Muhoozi nuko ngo yabivuganyeho na se. Bano barangije barareba bati reka buryo bahuwa, kuko ubundi ribuka ko kera hari umudamu buryo ari igikatu mu Rwanda Imana imuheruka gishira witwaga Inyumba. Iyo Kagame atumvikanaga na Museveni muri byo gutera ububyara bwabo uzi ko wabijyagamo. Rero nta kiriho yagiyeho natwe dushobora kuzajya. Muhoozi rero afata iya mbere cyane ko Muhoozi muri iki gihe niwe ugomba kugaragara nyine kubera ari gutegura atora. Ejo bundi niba wabibonye wabonye ukuntu premier ministre waho yaje yishimirwa uruzinduko rwa Muhoozi, yishimirwa na perezida Paul Kagame. Ni ukuvuga ngo bo icyo bagamije ni iki?
ni ukushaka ibyo bazereka abaturage murebe ibikorwa murebe ibikorwa umusore wacu yakoze ugiye kutuyobora akiri na mutoya urumva noneho atanga ingero zigaragara yafunguye imipaka yarongeye yahuza Kagame na Kaguta ibintu bigenda neza umuhungu barimo barategura umuhungu wabo wana noze niba babonye ko muhoza atinyukanika ngo marume ngo anko marume honest ubwo mu bico nyarwanda nyokurume n'umuntu witwa Nyogusenge n'abantu bakomeye reka dusoze ino ngingo kuko nashaka kugira ngo tusesengure nyine twerekana yuko ibi bintu ni politiki ntago ari iby'imibano y'abantu n'abandi ibyo bya anniversaire iyo biza kuba niyo mpamvu nababaje nti kuki atajyanye n'umwana cyangwa n'umugore ubundi yari ibintu bya anniversaire nyine byo kwizihiza isabukuru atari y'igihugu ari isabukuru ya kanaka imiryango kuko iba yarabanye neza yaragenderanye hagenda umuryango ntago ariko hariya hagaragaye yuko hagiye umukuru w'igihugu akakirwa n'undi mukuru w'igihugu akakirwa ndetse ababirebye neza ku mashusho akakirwa n'abantu bo mu ishyaka rya Museveni bambaye n'imyenda y'ishyaka bigerekaho y'umuhondo n'abamubyiniye byose nabaje muri iyo sene n'ibyo ngibyo ndumva twarekera ahangaha ino ngingo tukazayigarakwaho ubundi igihe tubonye ibindi bimenyetso ahubwo noneho tukareba indi ngingo ya kabiri kuko igihe dufite ni gitoya cyane hanyuma ingingo ya kabiri ni turayica ku mayange ni amatora yo mu Bufaransa yahuje Macron ahuza na Le Pen hanyuma noneho bigaragara nyine yuko Macron bongeye bamutoye ariko bamutora batamutoye kubera yuko ari amabura kindi babuze undi bashyiraho abantu benshi bagiye bifata hagaragaraye kwifata abantu banga kujya gutora ku bwinshi hanyuma noneho kubera yuko Marie Le Pen we abantu tubivuge mu mazina yabyo bavuga yuko yanga abanyamahanga afite ibitekerezo biri ku biheza inguni na bene bawo ndetse b'Abafaransa bamwe batamukunda bavuga bati ntago twamutora ibibi birarutanwa reka dutore icyo kibi ni Macron we Le Pen baramureka kuri wowe Damascene turabireba mu ndorerwamo y'Afurika noneho hari ikintu Macron agiye kuzana mu mubano muri diplomasi muri cooperation mu mibanire y'Afurika ku buryo bw'umwihariko hanyuma tuze kureba no ku Rwanda hari igishyashya kizahinduka buriya Bwana Semana urakoze kunsubije ijambo mbere yo gusubiza ikibazo mbajije ndagira ngo mbanze ngira icyo mvuga ku bintu bavuze ngo batoye Macron kubera amabura kindi ntabwo njye mbyemera kubera ko niba warakurikiye kampanye zitangira harimo abakandida 12 bariya bakandida nta mukandida wafatikaga wari urimo uretse Le Pen rero kuba ari intagondwa oya harimo na Mélenchon yarafatikaga cyane Mélenchon burya niba wowe wize mu Bufaransa urabizi mu Bufaransa di 4 5 6 7 n'indi mu Bufaransa marche vugana n'abantu bari mu mashyaka aho bamwe tuzi naziranye burya ubundi Macron koko bari bamurambiwe ariko uko bigenda bakompara abantu bafatika ntabwo bakompara abantu batariho nukuvuga ngo Abafaransa ahubwo bo mu mashyaka bananiwe gushaka umukandida ushobora gutsinsura Macron kubera ko uwari uhari bashaka kumutsinsura n'uwo bita Xavier Bertrand wari uturutse muri rya shyaka bita ba Republika bahoze kera bitwa UMP abo UMP bakora ereri yo gutinya kuzatanga amafaranga muri kampanye bafata urya mugore witwa Pécresse kubera ko ari umunyamafaranga burya afite umugabo w'umumiliyoneri cyane ufite ikintu ategeka muri Union Européenne gikomeye
gikoresha ibintu bye noneho bo bareba depanse bagomba kuzakora mu matora y'ishyaka ntibareba ahubwo n'iki bagiye kuzanira igihugu. Bertrand muri primaire baramuriye asigara ari umuntu d'abord ntabwo ari rokante nta projet de société yari afite ifatika. Ba Merancho burya nta bantu babafata nk'abaturubadu n'abantu bazana de principe zo mu ijuru. Hari ibintu burya kuri iyi si ni umunyanzozi ni politiki ya ntushobora gufata muri politiki kuri iyi si hari ibintu burya bitatu bibamo: kwica, kwiba, kubeshya. Politiki y'isi ni ibyo biyiranga: kwiba, kwica no kubeshya. Wowe utangiye gushaka kwigira Yezu barakubamba. Sekere. Niyo mpamvu Melanchon adashobora kugera aho ngaho ko ntashoboye kwiba. Buriya byari na manda ya nyuma yo kwiyamamaza buriya birarangiye kuko buri icyo bita Macron uriya muhungu ni baramubonye Macron n'umurankiniye agiye kubakubita inyundo muri iyi manda kuko ntabwo bafite bwo kongera kwiyamamaza. Reka tubyinjiremo ariko reka twigire noneho ntuza ibyo ngibyo kuko hari amatora yandi ateganyijwe y'abadepite. Buke ko la France ni republique ni régime présidentiel ntabwo ari parlementaire. Yego birazwi. Ni hano iwacu na iwanyu le pays scandinave n'Ubudage niho abadepite bashobora gukora hasi babayoborwa na ba premier ministre. Naho hariya mu Bufaransa ni régime présidentiel, président toujours ni président niyo byakomeza. Ni système Kagame, système Museveni. Bon, none twigarukire rero ku ruhembe rwa Afurika. Jean Dodier, reka tube duhaye akanya Damascene angera asubiza ibitekerezo ku gihe. Urabona Macron uko yabaniye Afurika muri imyaka ishize, iyi manda y'imyaka 5 none bamwongeje, hari ikizahinduka uko yabaniye Afurika, uko yabanye n'abanyafurika, uko yabiyumviriye, uko yabanye nabo? Ariko se Bwana Tarsisi en tant que journaliste chercheur, Macron ni yahemukiye Afurika. Abanyafurika bagomba kugira principe ko uburenganzira buraharanirwa. Le droit sasharashi ntabwo ari ikintu umuntu agomba kugenda ngo ndaguhaye n'umunani se n'umwana wawe ngo arabumva umunani. Nukuvuga abanyafurika nibo bagomba gufata ya mbere nk'abari abasaza baharaniye independence marezoma imbwa z'abanyafurika zirabica zindi. Nukuvuga ngo abo bantu bagomba kumva ko nta bitangaza Macron azakora kuko Macron ni perezida utorewe kuyobora Abafaransa, ni perezida utorewe kugira ngo akemure ibibazo by'Abafaransa. Niba hari inyungu Ubufaransa buvana muri Afurika biyasiri zirahari, azashyigikira umuperezida utuma izo nyungu Abafaransa bakomeza kuzibona. Uzagejwe atabishoboye Abafaransa urabazi ko gukora kudeta bareba bazamuvanaho. Macron rero ari muri ya systeme y'Abafaransa, ntabwo afite systeme y'igiti cye kuko ni umubano w'Ubufaransa na Afurika. Burya ntabwo waba umubano wa perezida na Afurika. Haba abaperezida ku biti byabo, ukuntu Mitterrand yari inshuti ya Habyarimana, ukuntu Sarkozy yabaye inshuti ya Kagame kubera yishakiraga icyo Kagame amaturo amuha, akaba inshuti ya Gaddafi ashaka amaturo. Abafaransa bakaba bamuteye ijisho ko ari gushyira inyungu z'imbere kurusha iz'Ubufaransa. Ampedoma n'Abafaransa baramwirukankanye, ubu wabonye ko bashaka no kumuzirika, bari kumuhanya ibyaha. Ni ukuvuga ngo rero Macron ntacyo Abanyafurika bagomba kumutegaho gishya. Mbonera ahubwo mbwire n'Abanyarwanda birirwa bishyiramo Macron ngo Macron yarahemutse. Macron ntacyo yahemutse ashyigikiye Kagame. Hari ahubwo niba batabizi, Macron yakoreye igikorwa cyiza Abafaransa. Ati kubera iki? Ngira ngo wowe Jean de Dieu urabizi na Tarsisi ko mwese muvuga no ku Gifaransa nubwo mushyiramo n'izindi.
nibuke ko igihugu cya mbere kivuga igifaransa ari Congo Kinshasa. Iyo Macron ataba inshuti ya Kagame, urebye ukuntu Kagame yari afite influence muri Congo, ubu Congo ibivuga icyongereza, ubundi babuvuga icyongereza. Ni ukuvuga ngo ibyo yakoze Macron, yakoze strategy ivuga ngo ushaka kwica ubukombe urabwagaza. Arareba ati inyungu dufite niki, burya muri influence z'ibihugu tiranya haba harimo n'ururimi n'umuco. Ni ukuvuga ngo ngira ngo mwarabibonye ko u Rwanda rwa Habyarimana rumaze kuvaho, bashaka kuvuga ubutegetsi bwe, abize ibifaransa twese baratuvudukanye. twagiragamo n'amasomo amwe y'ibyongereza, ariko mwabonye ukuntu igifaransa bagica guhera muri zero kugera umuntu afite meme na maîtrise mu gifaransa yajya kwa kakazagahura n'umwana w'umwimaniste utazi no kwandika n'izina rye cyangwa kwa kazi undi bamuha akazi kubera ko nyine nubu avuga urwo rurimi. Abantu bati imitwe barazara. Ndibuka hari umusaza umwe wigeze ambwira ngo shanga umujenyi urangije ngo numva ngo iyi maîtrise yarafite maîtrise yafashe muri 73 ngo ndashaka kuyisubiza abafaransa. Ndamubwira ati oya, niba wari ari ubwenge ufite koresha ubwenge iyo diplome nta kibazo nushaka kwishanira, ushobora gukoresha ubwenge, si ngombwa amanota avanye agiye kuyisubiza abafaransa. Wanimukozeho nuko abantu ntibumve ko Macron ngo atorewe ngo Afurika jamais. Navugaga mu mibanire uko yabaniye Ubufaransa Afurika. Imibanire yiwe nuko ibihugu bya Afurika c'est-à-dire abayobozi, kuko ibihugu bya Afurika ntibibaho haba abayobozi babyo. Abayobozi bemera gutanga ko Ubufaransa bubona inyungu bazumvikana, abatazemera bashaka kuba muri za koloni nyine bugenga, kuko uzi ko hari ibindi bihugu bugengwa n'Abongereza, bwo mvuza Abongereza uducomeka n'Abanyamerika, ibyo ntarushaho. Ariko biriya byabo bya Senegal, Chad, Mali, Togo, Benin, Congo Brazzaville, Algeria, Maroc, ibyo bihugu na Niger, ibyo bihugu bigomba gushaka uburyo bumvikana nawe. Banze bazarya ku masaso nk'urya perezida wa Chad, bazirukankana nk'uko urya perezida wo Burkina Faso ukuntu bamukoreye coup d'etat, bazamera nk'ukurya Alpha Conde bamwirukankanye, bazamera nka Laurent Gbagbo birukankanye bakanamufungira akaza kumwe. Nicyo reka twumve Jean Dodier ibyo bintu Damascene yo liste ndende akoze. Nge mfite ubundi buryo ndimo kugira ngo mbibona, nubwo avuga ati ibyo bihugu byose byakolonijwe n'Abafaransa, ati nta kindi bigomba gutegeza ku Bufaransa, ati uzibeshya ahubwo azakubitwa ikiboko akizwe na kibuno mpamaguru cyangwa se ahitemo kuyoboka. Hari ibihugu byagiye byigaragaza bikagaragaza yuko kereka Macron n'Ubufaransa nyine yuko ibyo bintu babirambiwe. Harimo nk'igihugu cya Mali, Damascene yaramaje kuvuga, birukanye bari abantu bavuga ngo baje kurwanya iterabwoba, bari abakamikazi bakorera mu butayu. Mali yafashe icyemezo ndetse umubano rwose n'Ubufaransa, hanyuma noneho ubu ngubu babahaye ndetse n'iminsi bagomba kuba, niba ntibeshye mu kwezi kwa 8 bagomba kuba ngo ingabo zabo zose bazirangije kuzivanayo. Ntago bari abahungu bafashe ubutegetsi muri Mali, ntago ari icyitegerezo yuko wenda le cordon ombilical, no kuvuga rwa rureri uko rurimo kugenda rucika hamwe na hamwe nubwo rugikomeje ahandi. Urundi rugero naguha ni yuko Ubufaransa ku bwa Macron bashyizeho amategeko yuko ibihugu bigomba kwakira abimukira badashakwa mu Bufaransa. Hanyuma noneho igihugu nka Algeria na Tunisia, nibyo nibuka neza,
byanga kwakira abo bantu byari ngo basinyanye amasezerano uburyo bakira bakagira bate byanze kujya muri uwo mugambi wo gukora ibyo kohereza abantu baturuka aho ngaho ku ngufu, hanyuma noneho bagabanya viza. Ubufaransa bufata icyemezo cyo kugabanyiriza viza abaturuka muri ibyo bihugu bya Algeria naho za Tunisia, kugira ngo babahime. Abanyeshuri bajyaga bajya nko kwiga mu Bufaransa bagabanyiriza viza, ubu ngubu ni ikibazo ntibabona viza. Ariko ibyo bihugu byaranangiye kugeza na n'ubu, byaravuze ati nubwo abantu bacu batajya bajya mu Bufaransa kubera umubano twari dufitanye utameze neza, ariko ntabwo dushaka gufatanya akabi tugakorera bene wacu. Izo ngero zifatika ntabwo zishobora kuzafata indi ntera, kuko abanyafurika ntabwo bazahora bagenda bapfukamye. Jean Dodi Bwana Semana, ngewe nemeranya na Damascene kubera ko ubwigenge cyangwa liberté cyangwa freedom abantu barabwiha, kandi abanyafurika tumaze igihe tumeze nk'imisega ikurikira ijya mu mayezi by'Abafaransa bavuga. Abagabo babigize icyo bavuga bakabakubita agafuni bakagenda, abanyafurika bakaba bari mu bintu bimaze igihe kirekire cy'ubwoba bwo kwiyopoza ku Bafaransa, kubera ko Abafaransa bazamuye agahoro ku muntu wese ushobora kubagira icyo yababwira ku myaka myinshi cyane, kuva mu myaka ya za independence na mbere y'ubukoloni no kugeza kuri uyu munsi ye. Ariko abanyafurika benshi kubera ko bakorera mu bwoba no gushaka inyungu zabo bamwe ku giti cyabo, cyane cyane abayobozi b'ibyo bihugu byose byakolonijwe n'Abafaransa. Noneho rero icyo nakora Macron nanjye ku bwanjye nemeza ko nta kintu kizima azaniye abanyafurika, nta n'icyo azahindura ku banyafurika kuri ibintu bimaze imyaka 60 kuva muri za independence zabaho. Hagomba kuba abanyafurika babwiza Abafaransa bati natwe izi nyungu zacu nuko zimeze niko zigomba. Abo se nari nkwaye urugero si icyitegererezo, abo ni icyitegererezo, yego nta nka ziburamo umukuru cyangwa nta tegeko ritava exception. Mbese ibyo ngibyo byarabonetse, ariko ibyo burya ni ibintu bitoya cyane. None se ko iyo bageze ku kibazo cy'amasefa tubona ukuntu bigenda, amasefa urabona iyo bigeze ku kibazo cy'amasefa, kandi aricyo kibazo nyamukuru abanyafurika bo muri CEDEAO bazi ko ari ikibazo gikomereye Afurika kandi gikomeye n'Abafaransa. Ariko iyo hagize umuntu ugikoraho bigenda gute? Naho zikwima abantu visa ngo ntibagenda, bafite amashuri baziga iwabo, ntacyo bitwaye. Bira na kabazo gato cyane, nta nubwo ni nakabazo kerekana ko igihugu gifite imbaraga zo kwiyopoza ku Bafaransa. Tuvuge nk'u Rwanda, buriya Kagame buriya nubwo aratinyitse, buriya yiyopoje ku Bafaransa ku bintu yemera ku giti cye kugeza igihe bamugarukiye. Hari ikindi gihugu se cyakora nka biriya? Ariko nuko ahagarikiwe n'ingwe, nuko ahagarikiwe n'Abanyamerika, kandi Abafaransa n'Abanyamerika bafite uko bacungana inyungu zo muri kariya karere. Iyo atabahagarikiwe n'Abanyamerika n'Abongereza, ubu nabo baba baramushyizeho abandi bagiye. Ibyo birumvikana yego, ariko byibuze abatumva ko ahagarikiwe n'Abanyamerika cyangwa n'Abongereza bavuga bati Kagame ni umugabo yashoboye kuvuga y'Abafaransa ko ibi bitagenda. Uri kubibona uko dushaka nuko byari byose nuko byagombye kugenda. Bandi ba perezida bakavuga bati twebwe biriya bintu nta nyungu bidufitiye, turebe uko twakongera kugarura amakontra twagiranye, amasezerano twagiranye, kuko amasezerano yose Ubufaransa hafi 80% Abafaransa bagiranye n'ibihugu by'Abanyafurika bakolonije byose biha 80% inyungu Abafaransa. Abanyafurika bagasigarana 20%. Izo kontra zose utinyutse kuzinegosya no kugira ngo ziredresinge zijye mu buryo buzima, aragenda arapfa cyangwa arasara mu bihugu byose. Ibyo bintu ni ibibazo Macron adashobora guhindura. Bavuga ati reka natwe, reka turi Abafaransa, reka turebe ko byibuze twabaha na 50%.
ariko ntibishoboka. Ibintu byose abafaransa bakora ni 80% muri Afurika. Reka nsoza ino ngingo kugira ngo tuyiveho. Nitegereje ntago twabonye igihe cyo kujya mu kuryo, kuko nkunda no kureba uko umuntu areba, uko yiyamamaje areba, ijambo yavuze nkaricukumbura aho yavuze, hamwe yaseka ariko agatwenge katavuye ku mutima, yishimiye gusa ko bamuhaye indi manda ati bizabanza nzaba ibyo. Ntago twabivuzeho na Kagame na Museveni na Muhozi naho ntago twavuze indoro. Iyo urebye ku mafoto ukabona Museveni nubwo barimo gusangira uwo mugati nyine wa anniversary y'umwana we, ariko urujisho ukuntu yarebye Kagame, ibyo ni ibintu ndeba cyane, biba bivuga izandoro zihishe byinshi. Akurebye nabi nyine nubwo muri hamwe, ariko afite abonye ukuntu yagukubita agafuni ku gakanu yabigukorera. Kuri izo ngero zose ari Macron nawe aravuga ati bo ibyo byose bantoye kandi ni manda ya nyuma, ngewe ubu ngubu nahawe uburenganzira. Inseko ye ntago yari nziza, abana yashyize imbere kugira ngo yerekane yuko agiye kwita ku rwaruka rw'abafaransa n'agakingirizo. Hanyuma noneho muri urwo rwaruka yari yashyizemo n'umwirabura, bishatse kuvuga yuko ati dore Ubufaransa bufite amoko yose, no kwerekana yuko kubera abirabura baturuka cyane muri Afurika ati nzakomeza cyangwa nzagira umubano mwiza wa Afurika. Ibyo byose bifite icyo bivuze, ntago tubonye igihe cyo kubivugaho. Reka noneho nibarize Damascene dusoza ko Macron wabikurikiye yahuye n'ibibazo byinshi, ariko icyagaragaye nuko yibanze guteza imbere abakire bakize, ariko rubanda rwa giseseka asa nkaho abimya amatwi. Abantu benshi bajya mu muhanda, kandi n'ubu ngubu bamutoye kubera yuko ibibi birutanwa. Abantu bakaba bafite ubwoba yuko ahubwo Ubufaransa bugiye kwaka umuriro. Urabitekerezaho iki Damascene, kugira ngo dusoreze aho ngaho? Yuko azayobora ariko akitegura. Uribuka ko hari n'uwamukubise urushyi rwose, abantu benshi bakavuga ati iyo amukubita ahubwo n'agafuni mu mutwe. Semana mbo najyamba nishimira Damascene. Bishoboke ko Damascene agize akabi. Yego uratwumva? Ngira kumva cyane. Igisubizo kigufiye hanyuma turangize iyo ngingo. Ngo yitaye cyane oya ntundi mitari. Kubera ko tudafite igihe ndagira ngo nkurimite cyokora nubona igihe ukidodore. Ngo yitaye ku bakire ngo ntita ku bakene. Ibyo nge ntabwo ariko mbibona, kuko urabizi ko politiki y'Abafaransa nyikunda ngo no kuyikurikirana. Ntabwo ari ko biri, ahubwo defo iri mu Bafaransa n'abantu bataje bamenya kugendana n'igihe muri rusange, ngo bamenye ko le monde évolue. D'abord ngenda njya nkubwire ko burya ntemera abasocialiste. En general nemera ko umuntu agomba gukora agahembwa akurikije ibyo yakoze. Kumva ko abantu bagomba kwicara bagatungwa n'ibyo abandi babizi ibyuya, ibyo ntabwo ari byo. Ibyo niyo principe Macron yazanye, ni nayo principe burya Sarkozy yari yatangije anababwira muri kampanye ati oui la France yakomeje kwitwa grande puissance. Ntibamenya ko abindi bihugu biri ku avansa, bo bakumva ngo ni grande puissance, ariko ntibarebe ngo niki bameliyoraho ku byo bakoraga, niki baramforsa. Ntabwo wanka urugero ruri simple. Turazi ko Ubufaransa bukora marike zigera ngo kurenyeza imodoka, Peugeot, Renault na Nissan. Ugasanga muri Afurika izo modoka memu ni Burayi ntizigurwa. Kubera iki? Ntabwo bashobora kuzikora tekinoloji iradabute n'igihe tugezemo. Ugasanga muri Afurika za Toyota ziva mu Buyapani, ziva mu Buyapani, kandi Ubuyapani nubwo buri kure y'Ubufaransa. Ugasanga hano i Buraya imodoka ziyatwara ni indage
ubu natangiye kubona n'abespanyol bari kuzamo. Ni ukuvuga ngo rero icyo gihe ubwo ni ukuvuga ngo nibyo Macron abasaba. Niba Macron ashaka gukorana na bakire, ndaguha urugero rw'uwanya muri Suisse no muri Canada ariko bimeze nano mu Buholandi, surtout dans les pays scandinaves, bateza imbere abantu bikorera, les investisseurs. Ugasanga entreprise nka 90% ni privé. Izo none zo zigenda zigakreya de l'emploi. Kuruta uko wumva ko leta ariyo yonyine igomba kuba umukoresha. Aho bakorera leta urabiza benshi baranebwa, ugasanga barakora amasaha make, ugasanga ubutunzi bw'igihugu kibwiyongera mu gihe bo bagombye kubara. Macron rero ari muri yo angle yo kuzamuka kuri nivo imwe na les pays scandinaves, kuzamuka kuri nivo imwe n'icyo gihugu cyanyu cy'Ubusuwisi na za Canada, avuga ati no, abantu niba ushaka umushahara mwinshi kora cyane. Siko bimeze Jean de muri Canada, uko bimeze rwose. Siko bimeze ngo muri Suisse semana niko bimeze, ariko twebwe dufite umwihariko. Rubanda rugufiya rw'abahinzi ntago bahabwa ahubwo imfashanyo nyinshi kugira ngo bahinge. Hari abantu bahinga imivinyo hano babona subvention zikomeye, ariko mu Bufaransa nyine biratandukanye. Bahabwa rero n'Ubufaransa burazitanga muvandimwe, n'Ubufaransa barazihabwa. Ahubwo problem hari niyi, nuko abantu bashaka kwibarira imishahara kurusha uko leta yibagenera, kandi leta igomba kubahereza ikurikijeyo mu kigega ifitanganye. Wowe semana uhembwa 4,000 wajya gukodesha inzu y'ibihumbi 3. Ntibishoboka. Nicyo kibazo kiri mu Bufaransa. Urabizi ko nkunda gukurikirana politiki yabo ku masheni ndeba, ugasanga abantu baravuga ko ngo Macron ni umujeni de nouvelle génération. We arashaka kuvana igihugu cye muri ya leteraje babayemo. Urabona bagiye biba mu Bufaransa, Jean de yabivuze neza, ukuntu projet usazaga muri Afurika zibaga byibura 80% ikagaruka mu Bufaransa. Ubu Ubufaransa none bwahuye na concurrence, haje ibindi bihugu, haza andi projet atara y'Abafaransa, kuko urabona nka Total hari aho yari yarigaruriye. Ubu za BP zaraje z'Abongereza, za Shell z'Abaholandi ziraza, za Caltex ziraza Abanyamerika. None ugasanga bagomba kwiyadapta. Muri uko kwiyadapta rero igihe babaga bafite isoko ari bo bonyine, amafaranga yose niyo bazagaho. Ubu none isoko ryarasangiwe ku buryo ashobora kuza yabaye make. Ndaguha nk'urugero, uribuka nko mu Rwanda, uzi ko abategetsi bose bagendaga mu modoka z'Ifaransa 305, 505, 504. Ibyo uzi ko byavuyeho. Kivedire ko marishe yavuyeho. Niba yavuyeho no kuvuga ngo ayo mafaranga yagurwaga izo modoka nta kijya muri urwo ruganda rw'Ubufaransa. Ayo mafaranga niba kiyabona, nuko ngo Abafaransa bagomba kwiyadapta nabo bakajyana na systeme yashije. Nibumve ngo ibintu biriho nibakore, nibamara gukora barebe ko. Ariko nsubiza ikibazo cyanjye, none se bari abantu bigaragambije gilets jaunes, hari warababonye n'abarobyi n'iki byose, urabona azarusyaho muri natire yabo bakunda kwigaragambya. Barongera amasenta ngahe ku mugati, ngabo mu muhanda. Litiro essence yongeraho 2 ngabo mu muhanda. Abasuwisi bigaragambya kangahe, twe twigaragambya kangahe. Ngaho ahubwo wagiye gukora ngo wongere umubare w'amafaranga w'amasaha wakoraga uze gukompansa icyo giciro, ukirirwa mu muhanda udakorara. Ni nka kwa kundi kumva ngo le premier mai ni umunsi w'abakozi, ukuva abantu ngo bagize konje. Nose umuntu w'umukozi ku munsi w'abakozi aricara, ahubwo yagukora babara abantu bigaragambya nabo twita intera wana. Ni abantu binjize ngezo siporo. Umuntu ushaka ko abantu bakora bakagira icyo binjiza, umuntu udakoze ntacyo yinjiza.
Damascene ntabwo nakoreka ngo uvugire iryo jambo gutyo ngo turifate gutya ngo abantu bigaragambya ngo ni intera, kuko mu Bufaransa byaragaragaye uretse ibyo ngibyo by'imitungo nyine by'amafaranga n'iki byose byaragaragaye, ndetse n'abanyamakuru ko bigaragambije kubera ubwisanzure mu bitekerezo bari barimo gukinagaza bavuga ngo nta munyamakuru wemerewe gufotora umupolisi arimo kurwana n'abantu bagira gute. Itegeko bagombye kurisubiramo. Yari yategeko igihe barizanye muri cya gihe terorisme yari yasaze, kandi ubuke ko terorisme i Buraya ibihugu yakozemo skandale ni mu Bufaransa, ubyibuke. Nibyo none baravuga bati kubera ko turi kujya kwapurika bimwe bisanzwe kuko buryo Bufaransa uko ari societe, ariko terorisme yabayeho mbere ya Macron ku bwa Hollande ntago yigeze arishyiraho. Oya, na nyuma barakomeje barasara bakaja ntuzi igihe bakereye umuprofeseri. Ibyo byarabaye n'ubu biracyaba, n'ejo bundi hari ibindi byabaye. Uribuka na wa munyarwanda watwitse wishe umupadiri, uribuka yatwitse kiliziya yica umupadiri. Ani umupadiri. Icyo mubwira ni iki? Macron ihamagara Abafaransa n'ibintu byumvikana. Abafaransa nibemere perezida wabo ko bamwitoreye, twe ntidufite kumwanga kuko nitwamutoye. Twebwe turasesengura tukavuga tuti iriya migumuko izacuba cyangwa bazatuza cyangwa Semana reka nkwereke agakino koroshye. Nubwo ndakina futu ariko akarere nagakina kameme. Muri futu igitsinze ntabwo bareba ngo yari muri woruje batabibonye bayatsinze, kabone rero yabakoresheje ikiganza igitego kikajya nka Maradona. Perezida rero ni Macron, ni yubahwe takundi. Reka dusoreze ahangaha rero iyo ngingo, hanyuma noneho dusoreze ku ngingo ya nyuma. Ingingo ya nyuma ni ibyerekeranye n'abantu nyine bagaragaza ibitekerezo byabo, ubwo birajya muri ibyo byo kwa Macron bijye no muri Afurika. Hari umudamu Deborah umaze iminsi yaragaragaje ibitekerezo bye, hanyuma noneho ubu ngubu ari mu bantu ndetse aho yigishaga muri universite yuko abantu bamushyize ku karubanda bashaka ngo kumwirukanisha, bashaka ndetse no kuba bamuvana aho yari yarahungiye, aho aba muri bihugu by'inaha ngaha ngo agasubira iwabo. Ibyo bintu Jean Dodier warabikurikiranye? Niba warabikurikiranye wagira icyo tubwiraho? Bwana Semana urakoze kumbaza kuri kino kibazo, kuko kino kibazo cy'abantu elite bakomeye bakora mu bihugu byo hanze, ko uyu nguyu mukobwa wigaragaje ko ari umukobwa w'umuhanga w'umukongomani, akaba yaratowe kuba rector wa university hariya muri Scotland. Uyu mukobwa rero ngewe nanjye naramusinye rwose mushyigikira, kandi ibyo bibazo gihe kenshi bikunda kuntangaza iyo uyu muntu agaragaje icyo atekereza, bikunda kumbabaza cyane cyane mbaze abategetsi bo mu Rwanda, mbaze abantu bo mu bwoko bw'Abatutsi bashobora kuba barize, bashobora kuba bafite impamyabushobozi zihanitse, kuki batumva abantu ko bagomba gutekereza impamvu jenoside yakorewe Abatutsi yabayeho, cyangwa izo ntambara zikorerwa mu Rwanda cyangwa mu karere zabayeho. Kuki abantu badashobora kwicara ngo bibaze impamvu, kandi nabo bashigiremo uruhare rwo gutanga ibitekerezo bizima nk'abantu bafite ubwenge, bafite logique. Uyu mukobwa yatwitse akantu gake cyane, avuga ko nubwo intambara, nubwo bagiye kohereza abantu mu Rwanda cyangwa no kuba bibuka jenoside iri gukorerwa mu Rwanda, jenoside yakorewe Abatutsi, ko muri ibyo bintu byose Kagame ari we wabigizemo uruhare. None urebe ingorane zimuteje. Urabona conseil ya université yarateranye, ntawe uzi niba ejo azongera kubona akazi, kandi ntabwo ari we wenyine. Birino bintu biri ahantu hose, hano muri Canada, muri Amerika, mu Bwongereza. Upfa kuvuga akantu gato ufite position
abavandikira ku kanya ubuyobozi bwawe noneho kandi nkaba ngewe nenga abazungu iyo umuntu abateyeho akamu gatoya gusa nawe bahita bakwigiza inyuma ku buryo usigara utumva impamvu wanabivuze kuko iyo uvuze ikintu nk'iki ngiki ukabona abantu bose baraguhagurukiye kandi nawe wari uzi ko uvuze ikintu cy'ukuri ibintu nk'uko nababivuga ati izo ntambara zabaye nzireba abanyarwanda baje muri Kongo iwacu tubareba ibyo bintu byose wabivuga ibintu wiboneye bikaba bibaye ikibazo mu Rwanda abantu bavuga bati jenoside yabaye gutya na gutya na gutya ibintu byagenze gutya na gutya na gutya niba binyuranyije muri politiki ya FPR ubwo nawe ugize ikibazo akazi urakabura ibintu rero tubirebe mu myaka iri imbere wenda Kagame atagihari na FPR itagihari kuko nk'uyu mukobwa namara niba ashobora Deborah Kayembe Deborah Kayembe ushobora kumwirukanisha mu kazi ariko mu myaka iri imbere abantu nibaza gusubira inyuma bagasanga ibyo yavuze ari byo uzasanga bano bazungu babarecteur bo ku university aba bose bari kumuhagurukira bari bahagutse bwa mbere bagasaba imbabazi ngo byabo ntibabimenye neza ibyo bintu birahambabaza cyane kubona abantu bahaguruka bagashikira ibintu kandi nabo bazi neza bagashikira ibintu bazi neza cyangwa niba ari cyo umuntu ngo yisanzura bivuge bikomeze kubaho kuko iyo uvuze akantu gato y'abantu bose bakakujyaho abagutesheje position nkuko babivuga bagutesheje umutwe baba bagutesheje umurongo kandi uyu mukobwa bino bintu yavuze abantu benshi barabyemera bazi ko iriya ntambara ni jenoside ari Kagame wayiteye afitemo uruhare runini hari amaraporo menshi abigaragaza za mapingi biriya Mukwege yagiye avuga nabyo ni ibintu byagombye kubaha isomo ku buryo batakwikoma uyu Deborah Kayembe nibyo rwose nashaka kugira rwose ibyo bintu byari bikwiye gucika n'abanyarwanda bari muri FPR bari bakwiye kugira ikintu batangaho amatangazo abatutsi b'abanyabwenge bagatangaho amatangazo kubera ko iki kintu cyiciye abantu ubuzima bwabo wowe n'abahutu ariko ntureba abatutsi gusa n'abahutu bagombye guhaguruka icyo turwanira twese nuko ukuri kuvugwa aho ngaho turi no mu bwisanzure mu bitekerezo aravuga ibitekerezo bye bakabaza wenda bagakora bagakora ikiganiro mpaka akazana ibitekerezo bitya yabereka n'abandi bakamuzana ibindi bihakana nuko nguko isi itera imbere nuko nguko kuvuga ngewe kugeza kuri uyu munsi mu myaka maze hano muri Canada mbona ikibazo cy'abanyarwanda ngewe Bwana Semana guceceka kw'abantu bo mu bwoko bw'abatutsi benshi nabyo ni ikibazo muri kino kibazo cyacu ibyo bintu mpora mbihamagarira abari abene wacu bavanye bacu nabo kuvuga bakavuga ukuntu aho kuhora bavuga bati ngo aba naba baratwice abahutu baratwice buri gihe bizageza ryari kandi nabo benshi muri bo bazi ukuri ko kumeze ni intera hamwe n'intagondwa zo ku butegetsi bwa Habyarimana zishe abatutsi abahutu bamwe ntibazi niyo byanavaga urukubyumva ibyo ngibyo bakwiye nabo kubivuga bagahaguruka bakavuga bati ariko koko ibintu ukuntu byagenze nuko byari bimeze hazi imyaka 20 benshi muri bo bicecekeye kandi bazi ukuri reka numve Damascene hari ikintu Jean Dode yakomojeho ariko ntemeranya nawe n'abandi bakunda babifashe nk'ivanje nge ntago njya mbyemera ngo ni intera hamwe ngo ni intagondwa ngo zisha abatutsi nge ntago ari byo navuga intagondwa kuko hari nabo mu ntera hamwe batigeze bica kandi hari n'abantu bo mu mayogi muri PR n'abandi bose bishe ntago njya mbiharira intera hamwe gusa kereka unsobanurira ukuntu muri icyo gihe umuntu wari uri muri indi shyaka yahise ahinduka akanya akajya mu ntera hamwe akaba intera hamwe n'ako kanya ibyo twazabikoraho ikindi kiganiro ndashaka kwibariza Damascene bino bintu ko kuvuga ku Rwanda ukanyuranya
n'amahame ya FPR inkotanyi uko yigisha amateka iyagoreka ibyo yakoze by'amarorerwa washaka kubivugaho ko ahari bimaje kuba ihame ku isi hose. Ndabivuga kubera yuko hari abagiye babigiraho ikibazo. Uyu Deborah ntago Kayembe ntabwo ari uwa mbere, hari Onana Charles Onana, urabizi na mugenzi wacu Mushayidi Charles Onana yagiye mu nkiko nyinshi aratsinda, izindi ndetse banagera aho ngaho bivana mu rubanza ntibatinyuka kugira kuko babonaga agiye kongera kubambika ubusa. Hari umunyamakuru w'umufaransa-kazi witwa Pauline Natasha nawe n'ubu ari mu manza. Ndakeka yuko urubanza bazarusoma mu kwezi kwa gatanu niba ntibeshye, ndetse akaba yaratanzweho n'ubuhamya Kare del Ponte avuga ati ibyo Natasha avuga ni ibintu bisanzwe bizwi kuko FPR nayo yarishe, nta hantu yapfobye ibintu. Kuba ibintu bitangiye kuba ihame ku isi yose Damascene, ubwo naho ngaho iwanyu muhora ushobora kuba hari ibinduzi bizahereza hehe? FPR ni igiye kuyobora isi noneho? Ega ndagira ngo nkubwire Semana, baravuga muri politiki ngo nyiri ijambo nuri ku butegetsi. Bivuze iki? Uriya mwavokate Kayembe yatanze opinion ye k'umukongomani yari afitiye ishingiro, ariko akibuka ko biriya yakoze sinzi niba yarabikoze ku bushake cyangwa ari yatisi yabaye ari byamucitse, ariko miriye universite ni ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo ambassadeur nshinzwe kurinda inyungu z'igihugu ntabwo ashobora kumva ikintu cyamukubita hasi ngo acirike, kuko nizo nshingano ze, bwacya nawe bamwirukanye. Ibyo ugomba kubanza kubyemera. Icyaka uriya muhungu ambasaderi uri mu Bwongereza Businge Johnson, ndagira ngo wibuke ko yari n'umucamanza, ari no mu bagiye bavugurura amategeko. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose cyajya gitandukanye n'ukwemera kwa FPR systeme arimo ndetse yanashyizeho yakwemera akagipfira. Hari ikintu umugabo avuze Jean de Dieu ndaramukunze cyane kuko we atenyetse kubivuga nk'uko yabivuga ko nge ntabwo nzaca ku ruhande by'amoko ndabivuga kuko nta n'ubundi nyamara ayo moko nta nicyo twahindura uko abantu niko bavutse kuko nta n'uwo twayaziza. We iyo uvuze ijambo genocide rikaba ryitwa genocide yakorewe abatutsi, akaba ariko byemerwa mu rwego mpuzamahanga, ni ukuvuga ngo ushatse kuvuga ikintu kinyuranyije nabo we ahita abona umwanya wo bw'ambasaderi awuvuyeho. Wabyumvise? Ni ukuvuga ngo ashobora gukora ibishobotse byose kugira ngo uwo mwanya niba ngombwa anawupfireho. Ushaka kumubuza abe yamuhitana nabishoboye. Tugarutse rero wese bizategeka isi yose? Ntabwo bizategeka isi yose. Ni ukuvuga ngo ahubwo abantu tuvuga tujye tumenya aho tuvugira, kuko ndagira nkubwire ngo ngewe namenye FPR muri 2003 tandukanye kumenya no kubuzi izi depuis, ariko nayimenye guhera muri 2003. Muri 2005 niho namenye ingufu zayo. Ni ukuvuga ngo ririya si ijambo ryavugirwa mu bihugu Ubwongereza, Scotland, Amerika. Wanyumvise? Ijambo ashobora kuvuga mu bindi bihugu bitari ibyo nakubwiye. Demisenge kuki ari bwo wayimenye wumvise imbaraga zayo? Oya, hari henshi nashoboye kugira za audience harimo
harimo mu bamwe nyine babayoboye bayoboye turaduhugu hakagira ibyo umuntu ashyira ku meza akabikwereka akabivuga kavuga atarakindi ibintu nta bice zirimo njye numvaga mu 2004 aribwo wayimenye kuko mwari mufite za visa ariko barababujije kwambuka mwaraheze Nairobi ni Kampala. Ibi byo muri 2004 ntacyo byari bitwaye kubera ko FPR en fait twari tubibereye ibyugazi byo kuyibuza kugera ku byo yari igamije. Ariko mufite visa zo kujya hanze muri ibi bihugu ariko visa bagahita bavuga ngo zihagarare. Nicyo nashatse kukubwira nyine donc bo bamenyereye bya bindi tibamenya ko natwe hari utugufu dufite. Urabizi ko baje bagasiba amaguru ariko mu kanya zikaboneka noneho ku bwinshi. None ukuvuga ngo kubwo kiyagiye ziko zare 5 ariko ziko ziyongereza zikarenga 10 na zingahe twikomereze tutamena amabanga ngo bo haruko bakoresheje ingufu niba ushaka kubibona jure ukuntu byatangiye byitwa Genocide de Rwanda nyuma y'imyaka gira ngo igera kuri 10 cyangwa irenga bikaza kwitwa noneho Genocide contre les Tutsi. Babyumvise nukuvuga rero abantu bagomba kureba iyo sheminoma bakayikurikira ese ni kuki bigeze kuri urwego umuntu udashaka kwisitiwa kuri icyo kintu umenye ko yangaje urugamba nabo nuko bagiye kwangaje urugamba nabo ugomba kuba wujuje minisiyo niba udafite intwaro zihagije barakumenya ndiwibuka Paul Munyakazi professeur tuzi ko yigishaga muri university muri Amerika tuzi ko ari cyo yazize bakamuterura ariko se bizahereza nibyo navugaga ngo ibitekerezo bya FPR nibyo bigiye kuyobora isi uribuka yuko sisi natwe tukagira ubwoba ngo dutere ubwoba n'ibihugu bimwe nyine biri mu bambari babo nibyo nakubwiye ndi niba abantu bagiye kuvuga amagambo bajya bamenya naho bayavugira bamenye nabo bayabwira kuko tawushaka kuvuga amagambo ngayo mu Bwongereza muri Amerika muri Scotland nguvuge ngo birakorohera no kuvuga noneho kuba yarabivuze ari mu Bwongereza byongeho none akabivuga ari universitaire ari umwarimu wa université no kuvuga yuko bizanye indi ntera hejuru ugira ngo buryo biba byaravuzwe ari mu kabari aricyo bagiye ngo byabitwaye cyangwa ari mu rusengero ariko kubera université kubera ko bazibo akamaro ka université no umwarimu wa université arabivuze biraba nk'ihame biraba nk'ihame kuko abanyeshuri bashobora kuyiprofita bakora urabizi umushesheri bagiye gukora recherche bakagifata nka teze bagiye gukoraho ugasanga bagiye gukora comparaison y'ibyabaye mu Rwanda no muri Congo ugasanga FPR bayimwe impliqué wabyumvise ugasanga abantu batangiye gukoresha za conference bikaba bibaye ikibazo no kuba ati nigira urabona igishimbo kitumburuka mu butaka itugikandagira deregite ndumva rero bikomeye ndangize ku kabazo k'amatsiko ngiye kubaza Jean Dodier wize muri université uza akamaro ka université no gutekereza no kuba ubundi ubusanzwe urumuri rw'isi gufasha abantu gutekereza kwayura igihu ibi bintu hara muri ya komisiyo ya Macron bohereje mu Rwanda muri byo kumenya iby'indege n'iki byose hari abantu bakoze ubushakashatsi baba université bo mu Bufaransa mu kiganiro baje gukora kuri televiziyo harimo waturitse rwose aravuga ati ibi bintu ni ibintu bigize hari ibyo tutemeranyaho n'aba bakoze za nkete aravuga ati ariko ni intambwe yatewe agaya yuko za université abantu universitaire icyo kibazo bakigendeye kure ntawe ushoboye kugikoraho ubushakashatsi nukuvuga rero n'uyu nguyu nubwo atari ubushakashatsi ariko ari igitekerezo cye yavugaga nukuvuga na za université muri rusange ku isi hose nukuvuga iki kibazo cy'u Rwanda bakigendera kuri
bwana Semana nibyo ngewe ndabyibuka aho niga kuri university hano ya University of the Fraser Valley twigeze gukoresha conference ku kibazo cy'u Rwanda ndetse dutumira n'abantu bo mu rukiko mpuzamahanga barusha kuza kutubwira uko ikibazo kimeze. Ngewe nakoze presentation ndi kwerekana ukuntu nzu Rwanda n'amateka y'u Rwanda nzi. Umuntu wari wavuye hariya mu rukiko rwa Rusha arambwira ngo muri la presentation nakoze warimo ibyo atumva neza. Uri kubyumva? Recteur rero yarambwiye atubushize biriya bintu ntuzongere gukora presentation kuriya. Uri kumva? Uzashake ubundi buryo ubivuga kuko binyuranyije n'ibyo uriya nawe ari kuvuga. Uri kubona kuko twaranyuranyije presentation nizahuje mateka y'u Rwanda. Uri kubyumva? Nizahuje ariko kugira ngo bumve bafite umutekano kandi koko igihe twakoze iyo seminar ambassadeur wacu hano muri Canada yandikiye recteur urumva amubwira ati amubwira ko iyo conference yari kwiye guhagarara. Uri kubibona? Biro bintu rero ntabwo ari uriya mukobwa bibayeho wenyine, twese byatubayeho. Uri kubyumva? Twese byatubayeho. Ntabwo rero kugeza kuri uyu munsi ndumva ukuntu kino kibazo kigomba gukemuka. Niba abantu badashobora kwicara ngo batekereze bagani bakuri yo comparison za histoire twize cyangwa uko tuza amateka y'u Rwanda, abandi nabo bakazana n'amateka yabo, sinzi ukuntu bizashyira wa mugabo, sinzi ukuntu bizarangira kandi uko bigenda bikomera bizamura intera bizagira aho yandediye. Ikibazo cy'u Rwanda kiroroshe, ni ikibazo politike kigomba gukemurwa n'impamvu za politike. Komeza. Ibyo nibyo ndabyemeranya. Ni ukuvuga rero aba university nta ruhari bafitemo kuko gutekereza ntabashaka abantu batekereza. Komeza. Ntibashaka abantu batekereza ariko hari abantu bamwe hari umuhungu wagiye w'umujapone wakoze recherche kuri ino kibazo cyo kurwana nibagiwe izina rye, ariko we yacuraye kubicukumbura abyandikaho niveau academique kandi abikoraho na thesis kandi yize no mu Rwanda, yamaze igihe mu Rwanda muzandike zo mu Rwanda, ageze muri Japan producer un document nziza, thesis nziza abantu bashobora kwemeranya nawe. Ibyo bintu arigeza university zizabyemera abantu bakabyandikaho neza bakabikora gucukumbuza mu myaka iri imbere bakagira ibyo batwereka bizima byerekeye kuri iki kibazo cy'u Rwanda, aho gukomeza abantu babura akazi kubera ibintu bimwe tuzi neza ariko kubera ko hari ibibazo bya politike kandi Kagame akaba yarimvise amafaranga menshi byo gucecekesha abantu bose batavuga rumwe mu bijyanye na policies ze muri buno butegetsi bwe bwa FPR muri kino gihe. Ushobora kugira gukomeza kunyunganira muri ibyo bitekerezo bwana Damascene? Urumva Jean de Dieu ibintu uvuga yenda byumva kuko nababwiye ndi nzi FPR depuis ariko nahimenye muri 2005. Sindu umuntu wigeze ahunga nabanye nayo na mbere yahitera ibyo byose narakurikiraga ariko niho nayimenye. Ni ukuvuga ngo rero abantu bayibeshyaho banavuga ngo amafaranga ntabwo Kagame afite amafaranga y'isi, harimo n'ubwo adaboro bw'abanyarwanda, cyo ni kimwe. Harimo icya kabiri n'abagombye kudefanda la cause ntabwo bari mu myanya ibemerera kuyidefanda. Usanga abantu dopre udorwe hari uruhare nawe bagize mu mafuti cyangwa mu byaha byabaye mu gihugu. Ubibwira wa muntu abantu bakavuga atari gusa ubundi waravuga iki kandi yari ahari muri ibi. Ikiriho ni iki nemera nuko haba change muri politiki, iramutse ivuyeho vision zirahinduka. Habyarimana Inkotanyi zitaratera u Rwanda rwitwa ngo la Suisse de l'Afrique, ariko ziteye yabaye rupfumwa abamayibobo
kandi yagendaga yihishe ko bari basigaye bamutera amabuye, imodoka ye bayitera amabuye. Wabyumvise? Nafashe principe, sinzi aho yanditse ariko zandika kera kuko buriya ndi gutegura kuzandika igitabo kuri politiki ya Afurika. Ntiharavuga nti nyiri jambo muri politiki n'uri ku butegetsi. Voilà. Uyifasha karumyo. Nubwo uri ku butegetsi igihe cyose atabaye change, atabaye changement muri politiki kibizahinduka, kuko niba mwumva amadiscours akorwa ari amadiscours ashobora kuzahagarara après nyuma y'imyaka 30 byibura imike. Kubera iki? Nuvuga ngo zira generation ziriho zibyigisha igihe zitazaba zikiriho, hazaba hariho ababyiruka bajyanye n'isi, bajyanye n'intekerezo y'isi, ubona uko ibintu bimeze. Ariko abo igihe bakiriho ndakurahiye uzabajya imbere bazamuca umutwe. Oya niko bimeze. Ndakurahiye bazamuca umutwe kubera bazi ko hari igihindutse, nabo hari ibyo bashobora kubazwa. Rero bamaze kumenya agaciro k'ifaranga, bakavuga ati ifaranga sitwe turitunga, nibyo rigomba kudutunga. Umuntu nyine bakamugura, bakareba uriya bakamugura, kubera ko ikirombe bakiricukuramo kiracyahari, ubwo umuturage bitanga umusoro arahari. Ntabwo abanyarwanda bazashobora guhunga igihugu cyose ngo bakivemo. Aho bashobora kwiba harahari ngo bongere ku byo bafite. Urumva? Ni ukuvuga ngo rero igihe cyose hatabonetse iyo nzira yo kugira ngo, ko burya turazi ko ikamyo ari imodoka nini ikomeye ifite ingufu, ariko burya ushobora kwica agatiyo kamwe katanagura n'amafaranga agera no ku madolari 200, ntiyongere no kuva hiri. Igihe tutarakamenya, abanyarwanda bitwa ko bahangayikishijwe nuko mu Rwanda haba change. Imitwe no kuvuga ngo abantu baje bahora biteguye imitwe yabo. Reka dusoze ikiganiro cyacu ko gatiyo barakamenye, ahubwo ikibazo uburyo bwo kugaca nibyo byabananiye. Voilà. Urakoze. Kadusoze rero ikiganiro cyacu. Ndagushimiye Jean de Dieu, ndagushimiye nawe Jean Damascene. Uyu munsi niba Jean de Dieu Jean Damascene. Nishimiye yuko Jean Damascene wagarutse ku isoko, twari twarakubuze, wadufashije gusesengura, ugaruka ku bitekerezo bya kera muri ikibazo hagati ya Kagame na Kaguta, wongeraho ndetse na Kabila. Uracyamugaruramo nubwo abantu benshi batabibona uko akiri mu ruhando rw'iyo groupe y'abantu batatu. Ndagushimiye nawe Jean de Dieu kuba waduhaye umucyo, tukaba twaganiriye rero ku ngingo eshatu nkuru: Kagame, Kaguta, hanyuma bikanyura kuri muri ari anniversaire Damascene, sinzi ukuntu yabyise mu rurimi rwabo rw'abashi, ariko njye yabyise nk'uko ari kadahumeka. Anniversaire yabaye nka kadahumeka ikanga, ariko bitabuza yuko inyoni zikomeza kwikorera ibyo zishatse. Hanyuma noneho tuganira nanone ku kibazo cyerekeranye na itorwa rya Macron, icyazazanira Afurika. Mwagerageje gutanga uko mubitekereza, uko tubitekereza. Hanyuma noneho tugaruka kuri iki kibazo ubwisanzure mu bitekerezo, cyane cyane noneho twibanda kuri aba bantu b'incabwenge, wa mugani w'umurundi universitaire, iyo batanze ibitekerezo yuko n'imyanya bari bagezemo y'ubushakashatsi, batanga ibitekerezo ku bushakashatsi, babitanga nk'uko nawe afite ijambo nk'abandi, bahita babagwa mu ngoto, cyane cyane binyuze mu muzindaro wa Kigali ujya kwinjira muri ibyo bigo bikuru by'ubushakashatsi. Akaba ari byo twarangirizaho twibaza
bizagarukira hehe? Damascene mu kanya niwe wari uvuze ngo rega igikamyo iyo gisya kikagenda kikagonga abantu ngo kugira ngo gihagarike cye kujya kigonga abantu, wavuze Damascene ngo yuko bagishakira akantu k'agatsinga gatoya katuma gihagarara ntikizongere kugenda. Ako gatsinga Damascene ndakeka yuko abantu bagombye kumenya, ahubwo niba baranakabonye bagombye kureba n'uburyo bwo kugaca kugira ngo icyo gikamyo cye gukomeza guhitana abantu. Ndabashimiye namwe mwese rero abakunzi b'ikiganiro uko byumva byumvute nakagaruka. murakoze mwese kandi mugoroba mwiza. murakoze mwese kandi mugire umunsi mwiza. Sans conscience, n'est que ruine de l'âme. Science sans conscience, n'est que ruines et larmes. Je n'y connais pas en balistique et je me méfie de la politique. Armes chimiques ou bactériologiques, défie toutes les lois de la logique. Je vous dis science Sans conscience, n'est que ruine de l'âme. Science sans conscience, n'est que ruines et larmes. devant l'escalade de la violence. L'homme découvre son impuissance, appelle à l'aide le maître du temps. C'est un SOS si tu m'entends, je vous dis Science oh yeah. sans conscience, n'est que ruine de l'âme. Science sans conscience, n'est que ruines et larmes. Les océans sont radioactifs, avec les missiles qui réfléchissent. La terre entière s'asphyxie. C'est un vrai suicide collectif. Oh yeah. Science sans conscience, n'est que ruine de l'âme. Science sans conscience, n'est que ruines et larmes. Je ne m'y connais pas en balistique et je me méfie de cette politique. Armes chimiques ou bactériologiques, défie toutes les lois de la logique. Je vous dis science sans conscience, N'est que ruine de l'âme.